baca umugani mu Kinyarwanda ngo inkuba ntibarwa n'uwikubise ahubwo ibarwa n'uwihushije. Ndamutse nicaranye nabe ngashyigikira ubuhanuzi bwiwe icyo gihe mbarwanyije Leta y'u Rwanda. Niba hanura ko Leta y'u Burundi itemewe, iyo u Rwanda ikaba yemera iy'u Burundi, icyo gihe mbashyigikiye ibyabera hanura. Hari umuntu ushobora kuba kwibaza ubundi kuki ushishikazwa n'ubuhanuzi bw'i Burundi, bikurebaho iki? Tugomba no gushimangira n'uyu mubano mwiza nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda arimo arashyikiriza u Burundi. Abarundi ni igihugu cy'abaturanyi, turi bamwe, twarashyingiranye, bamwe ni ba data wacu, abandi ni ba mama wacu, abanyarwanda bashatse Burundi, batuye i Burundi. Hari ikiganiro mbonye mu gitondo, ubungabe aravuga ko ahubwo wowe ngo ufite misiyo yo kwangiza abakozi b'Imana, ngo kuko ngo no mu kiganiro ngo abantu ngo barabibonye ngo bakomeza ngo kugira ngo umukora mu mutwe, ngo bivuga ngo buranga ngo hari imyuka mibi ngo warimo kumushyiramo ngo kugira ngo ubwenge bwe bugende. Ntago byo ari ikibazo kuba ubusambanyi bwavuga ku bakozi b'Imana. Aho byaturutse ku busambanyi nyine urumva biri yarasambanye. Basta reka noneho tugaruke gatoya. Iyi weekend nubwo urangizanyije amashimwe ariko ngira ngo iyi weekend ntago yari yoroshye, hasohotsemo ibiganiro bikomeye cyane ndetse bisa nk'aho bigize ibintu binyeganyeza. Ndashaka tugaruke kuri kiriya kiganiro. Ikiganiro wakoranye na Pastor Buhungu Abeli ndetse ikiganiro nanjye cyaje kungeraho ndacya prodinga. Nabonye baragiye bavuga ko mwarwaniye mu kiganiro ndetse hari n'amashusho yatambutse nyine bigaragara ko muta. Ubundi cya kiganiro byagenze bite? Ntabwo wari uhari kuko urumva nyine baca umugani mu Kinyarwanda ngo inkuba ntibarwa n'uwikubise ahubwo ibarwa n'uwihushije. Kuko rero utari uhari ntiwabara iby'inkuba utari uhari. Twatangiye nari mfitanye gahunda na Pacifique w'Impanuro TV, na Serena wa Serena Official. Bari bansabye ibiganiro, umwe yari yansabye ikiganiro ukwe, undi ikiganiro ukwe. Nyuma yaho rero Buhungu Abeli yari arimo arakorana ikiganiro n'umudamu umwe ku Musambi TV, ku mwana witwa Paterine. Noneho Abeli asaba ikiganiro Pacifique w'Impanuro TV. Pasi aravuga ati tuzareba. Nyuma yaho ati kereka nukorana na Pst Claude muri babiri mu kiganiro. Ndavuga ntabindi ngwino ngoya ngurumviriza nyene ngurumviriza nyene ngo mugabo nyene. Ubwo rero Pasi arambaza ati mukoranye na Abeli hari icyo? Nimbo nta kibazo, ngo niba ari ikiganiro tugiyemo ariko ntabwo tugiye kubwiriza, ngo tugiye mu kiganiro. Ubwo twagiye twinjiye mu kiganiro ntabwo twari twinjiye kubwiriza. Kubwiriza no kuganira ni ibintu bitandukanye, kuko n'ubu turi mu kiganiro niyo mpamvu ubona tutatangiye dusenga. Kuko kuganira ni intuze, ariko gusenga tukivuga ngo Imana iduhe umugisha, Imana iba yamaze kubona ibyo turimo. Hanyuma twinjiye mu kiganiro biba ngombwa ko basaba Abeli ko yasenga. Abeli arasenga n'umwanya utari muto. Hanyuma nanjye basaba gusoma ijambo ry'Imana. Nasomye ijambo riboneka muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 24 umurongo wa 24. Havuga ku by'abahanuzi b'ibinyoma ko bazayobya benshi, bazayobya n'intore niba bishoboka, bamwe bazihindura marayika w'umucyo kugira ngo bayobye n'intore. Ubwo rero urumva abanyamakuru mubaza byinshi, iryo jambo risobanuye iki? Ibyo nagiye kubaza ni kuki wari wahisemo gusoma iryo jambo? Urumva nijyo ryanje ku mutima, kuko buriya twese ibyo tuvuga byose umuntu aravuga ati hari icyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Icyo Imana rero yashyize ku mutima cyari icyo ngicyo, ryari iryo jambo n'iryo Imana yari yashyize ku mutima kugira ngo risome tuvuge ku bijyanye n'abahanuzi b'ibinyoma. Rero urumva nuko byagenze. Twinjiyemo rero niho nabajijwe gute nyuma Pasi ambaza niba nemera Abeli, kuko ntabwo twari turi mu kiganiro kugira ngo twemeranwe. Ibi nabyo tubisobanura abantu, ntabwo abantu bicara mu kiganiro kuko bemeranwa,
bashobora kuba bari ibyo batumvikana batumvikana kuko umushobora kwicarana n'umusilamu mu kiganiro ndi umukirisitu wari umusilamu ari umumizirima nge ndi umukirisitu tutemeranwa ariko tukaba tugiye kubwira abantu imyemerere yanjye n'uyu akavuga imyemerere ye noneho abantu bakaza kwitoreramo ikizima rero pastor ambaza ati abero bamwemera nti simwemera kuki utamwemera se hari babajije abari batari ariko ati Claude menya atakwemera abira aravuga ati ashobora kutanyemera ati imana ni zibiri ati dushobora kuba dusenga imana zibiri abenye uko yatangiye avuga so urumva rero dutangira aho ngaho bituma kuko nsanga dusenga imana ebyiri urumva mwese ko muri aba pasteur ko mwese muvuga ko mujya mu ijuru kuki mwumva ko musenga imana ebyiri zitandukanye evode rero hari ibintu tugomba kureba tugashingiraho abiravuga ko ari rivera pasteur kuko ndagira ngo tujye duha n'umucyo n'abatureba kandi nabo ubwabo bisuzume umuntu ushobora kumutwerera ibitekerezo ariko ntugatwerere umuntu icyaha ntugatwerere umuntu uko yakora icyaha ahubwo uzajya umutwerera ibitekerezo byo kuva mu cyaha so rero urumva hari abamwogagiza bakamushimagiza bakagira gute rivera pasteur winjira umugore bakabyarana abana bangahe badasezeranye yitwa ko ari rivera pasteur ibyo bintu wowe ari wowe wabyemere vo tubizanye ukuri uri umukristo niba uri umukristo n'abatubora niba ari abakristo ba Kristo Yesu ariko ashobora gukizwa ibyo byarabaye bakaba bataragiye icyo gihe cyo gusezerana bashakanye ari reve yitwa revera urumva bashakanye yitwa revera we niba warakurikiranye ikiganiro yaravuze ngo nibabaze Pastor Claude ngo niba Claude ari we wasezeranyije Adamu na Eva muri Eden ni Imana yabasezeranyije Adamu na Eva basezeranyijwe n'Imana ngo ninongere ngo musubize ngo niba ari jye wasezeranyije Aburahamu na Sara ni Imana yabasezeranyije Aburahamu na Sara ni Imana yabasezeranyije kuko ubwa mbere Imana yahamagaye Aburahamu iyo dusomye itangiriro 12 umurongo wa mbere hatubwira ngo Imana ihamagara Aburahamu ngo ave muri Uriya Bakarudaya ajye mu gihugu Imana imwereka imubwira ko izamuha umugisha azaba umugisha umwifuriza umugisha wese azahabwa umugisha umuvuma Imana izamuvuma inamubwira ku murongo wa gatatu ngo kandi muri wowe nimwe amahanga yo mu isi yose azahererwa umugisha nimwo amahanga yo mu isi yose azahererwa umugisha urumva rero Imana yashyingiye Aburahamu na Sara Imana yongera gushyingira Adamu na Eva rero urumva twebwe uyu munsi wa none imyemerere yacu yaba padiri n'abasilamu barashyingirwa n'abagatulika barashyingirwa n'abayehova barashyingirwa abadive barashyingirwa abadeperi barashyingirwa abakristo churches zitandukanye icyo bita abavutse ubwa kabiri born again yose irakingirwa rero biragaragara muri born again rero ntabwo imyemerere muri born again yemera ko pastor aba agenda akabana n'umugore badashyingiranye yarangiza akitwa ngo ndi umuhanuzi ndi revera pasteur ibyo bintu ntabwo byemewe mu byo we yarashatse kuvuga ko nawe ari Imana yamushyingiye se nicyo yarashatse kuvuga ngo ni Imana yamushyingiye urumva rero ibyo bintu mu by'ukuri ntabwo ari byo icyo cyatumye ntamwemera mu kiganiro kandi hanyuma icya kabiri wenda se pastor utaragera ku cya kabiri hari ikiganiro mbonye mu gitondo ubwo ngabe aravuga ko ahubwo wowe ngo ufite misiyo yo kwangiza abakozi b'Imana ngo kuko ngo no mu kiganiro ngo abantu ngo barabibonye ngo bakomeza ngo kugira ngo umukora mu mutwe ngo bivuga ngo burango hari imyuka mibi ngo harimo kumushyiramo ngo kugira ngo ubwenge bwe bugende barimo kumutwara ubwenge ngo hari imyuka mibi kumushyiramo misiyo yanjye niyo gukorera imana kugira ngo tubwirize ubutumwa bwiza abantu b'Imana bibiri bavuga ngo kandi ubutumwa bwiza bw'Imana buzigishwa mu isi yose nibwo imperuka izahera kwize kandi nanone Matayo 24 umurongo wa 15 haravuga ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera h'Imana ubisoma abyitondere ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera h'Imana ubisoma abyitondere nuvuga ngo rero urumva ni gute nahagarara nitwa revera pastor nkagira nkabara n'umugore nkabiyo nkaturamo iyo tukibera iyo umuntu akabiyo akabituramo akabigenderamo nkihayo maranka nkayaturamo aho ngeze nkiyitayo maranka nkayaturamo kandi mu by'ukuri ntayo nahawe tanyemera no kwitwa iryo zina ubwabyo urumva ese wa mukristo we abyita iki wa mukristo witwa umugore wabyita iki urumva uyu munsi wa none rero ndabere gira itorero oya ntaryo
ntaryo ni barabonye ni kige yagaragaje gafite ni gipapuro cya participation nuvuga ngo kwitabira amahugurwa runaka nkubo bashobora kuvuga bati turashaka hari amahugurwa azabera muri Hill Top Hotel ni urugero cyangwa azabera muri Serena cyangwa azabera muri Kigali Arena yabakozi b'Imana urumva ntibahamagaye umuntu ngo azazazanye cyangombwa uraza ukavuga uti nange ndumukozi w'Imana bagahita urindi nitwa Rivera Pasteur ndi Bishop bakandika ngo Bishop participation rero ni icyemezo cyo kwitabira amahugurwa runaka ariko ntabwo bivuze ko hari icyemezo cy'uko wasengewe cyangwa ari icyemezo cy'umukoresha wawe hari karita pastorali pastor ashobora kugira ikarita y'umukoresha we bishop mu buryo bwemewe n'amategeko iyo urwo rusengero rwemewe n'amategeko nabwo ntabwo ari gupfa gukoresha ikarita gutyo gusa ntuze itoro cyangwa umuryango utemewe n'amategeko ibyo rero byitwa mu giswahili babyita kinyume na sharia nuvuga ngo ibyo biba bitandukanye n'amategeko ikindi icyatumye ntamwemera mu buhanuzi bwiwe ni ukuba yarahanuye mu mwaka wa 2020 kuba yarahanuye ngo abantu bari mu kwiyamamaza mu gihugu cy'u Burundi hagati ya nyako ni 2020 kuko bari mu kwiyamamaza sibwo covid ntiyanje mu kwa kane yinjiye mu kwa gatatu gere mu itariki 14 aha twebwe rero mu gihe twari turi mu ntuze mu kwa munani kumwaka washize mu kwa munani mu kwa gatatu 2 mu kwa gatanu mu kwa gatandatu nibwo Burundi gire ngo biyamamaze icyo gihe yaravuze ngo Imana yamweretse ugiye kuyobora Burundi muri aya matora ari honorable gatoro rwasa ibyo bihanurira isi yose ibirebesha amaso ibireba hanyuma uyu munsi wa none ibyo tuvuga byose kuri YouTube ntabwo bivaho ntimubikuraho bigumaho bizanabaho nabo tubyara bazaza babisanga ibyo byose rero aranavuga ngo ahubwo ngo niba nyumva ngo honorable gatorwasa abiratangana nimero ye ngo agatorwasa ayakire aze kumuhamagara bavugane muri icyo kiganiro niko yavuze ngo aze kumuhamagara icyo kiganiro rero kirahari urumva kirahari nawe ndakendaje nyikwereke urumva nyikwereke muri kamera se urumva noneho kiri ku rugendo tv icyo kiganiro ni ibiganiro byinshi yagiye akora by'ubuhanuzi byinshi aranavuga ngo honorable gatorwasa azi kumuhamagara bavugane amubwira icy'Imana yamubwiye uburyo agiye kuyobora namara gutsinda aya matora uko Imana yamubwiye azabigenza birangira agatorwasa adatsinza amatora nyakubahwa His Excellency Evariste Ndayishimiye atsinda amatora nk'umugambi wa Senate Defudent amaze gutsinda ayo matora urumva icyo gihe cyari ubuhanuzi cyahise kirangira ubundi bibiri yavuga ngo ubuhanuzi bw'umuhanuzi bwemerwa ari uko busohoye rero urumva icyo gihe ntibwasohoye ariko uyu munsi wa none abeli aracyakora ibiganiro ntanatinya Imana rurema ishobora byose avuga ati rero hari uburyo naba nararose inzozi ariko ndabona izo nzozi narose nshobora kuba nari nibeshye kuko bibiri iravuga ngo hari n'inzozi z'imiruho hari igihe umuntu ashobora kurota izo z'imiruho buri inzozi zose turota ntabwo ari inzozi nziza zose uko tuzirota ntabwo ariko zisohora rero nkavuga ngo uyu munsi wa none iyo abatarakomezaga kuvuga ngo giye ngo iby'Imana yambwiye bizasohora ngo kuba uriho ibi nibi ngo agato niwe perezida Imana yemera ubwo se ibyo bintu bihura bite nitujya mu ijambo kuko nagira ngo ibyo tubyuba tubikomereshe ijambo turasoma mu Baroma ibice 13 niho hagiye kutubwira kuduha icyerekezo Baroma 13 tunashaka twahera ku murongo wa mbere Abaroma 13 Roman 13 turaye ku murongo wa mbere aravuga ngo ibyo kugandukira abategeka umuntu wese agandukire abatware bamutwara kuko ari nta butware butava ku mana n'abatware bariho bashyizweho n'Imana umurongo wa kabiri nicyo gituma ugandira umutware aba yanze itegeko ry'Imana kandi abaryanga bazatsindwa n'urubanza umurongo wa gatatu abatware sabo gutinywa
n'abakora ibyiza keretse abakora nabi. Mbese ushaka kudatinya umutware, kora neza nawe azagushima, nawe azagushima. Murongo wa kane, kuko ari umukozi w'Imana uguhesha ibyiza, ariko nukora nabi utinye, kuko adatwarira inkota ubusa. Numukozi w'Imana uhoresha umujinya ukora nabi, uhoresha umujinya ukora nabi. Murongo wa gatanu, nicyo gituma ukwiriye kuganduka utabiterwa no gutinya umujinya gusa, ahubwo ubyemejwe n'umutima uhana. Gatandatu, nicyo gituma musora, kuko urumva ko no gusora byemewe. Nicyo gituma musora, kuko abatware ari abagaragu b'Imana bitangiye gukora uwo murimo. Karindwi, mwishyure bose ibibakwiriye, abasoresha mu basorere, abahinisha mu bahinire, abo gutinywa mu batinye, nabo kubahwa mu bubahe. Jambo ryuvise iri jambo ryo riravuga ngo nta butware budaturuka ku Mana, kandi jambo riravuze ngo abatware n'abakozi b'Imana, abategetsi n'abakozi b'Imana, kuko ibyo bakora byose babiheshwa n'Imana. Ujya ku butegetsi wese ajya kuko Imana yabishatse, yamara ibyumweru bitatu Imana iba yamushyizeho kugira ngo imupime irebe imiyoborere yiwe. Ariko Imana niyo yemera ubutware, urabona yemeye umusoro, biravuga ngo n'abasora musore neza, abahinisha mubahinire, mugandukire abatware. Kuko Bibiliya ya Paulo ari naho yavuze ngo utagandukira ubutegetsi, utagandukira ubuyobozi, ntashobora kugandukira Imana atabonye. Rero niyo mpamvu gihe nshingira mvuga ngo ibyabereye hano ntabwo byari ukuri, ntabwo ari ukuri. Niyo mpamvu rero abantu bavuga ngo kutemeranwa n'abiri sinakongera kwicarana n'abiri mu kiganiro, ntibikunda, ntibinashoboka. Kubera yuko nimba ariko tujye tubwizanya ukuri, Uburundi ni abaturanyi, urumva ivo, Abarundi ni igihugu cy'abaturanyi, turi bamwe, twarashyingiranye, bamwe ni ba data wacu, abandi ni ba mama wacu, Abanyarwanda bashatse Burundi, batuye Burundi, Abarundi baba mu Rwanda, bose ni uvuga ngo munyandi magambo urabona ejo bundi PM yagiye kwifatanya nabo, ejo bundi nyakubahwa PM, ubwo ni mu Cyongereza, ubwo mu Kinyarwanda ni nyakubahwa, nyakubahwa Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr. Ngirente Edouard yari ariyo ahagarariye nyakubahwa Perezida wa Repubulika wacu w'u Rwanda Paul Kagame mu birori byo kwizihiza isabukuru yabo, ngire ngo ni ukwikukira nabo. Rero urumva ndamutse nicaranye nabiri ngashyigikira ubuhanuzi bwiwe, icyo gihe mba ndwanyije Leta y'u Rwanda, siko bimeze se buriya? Niba hanura ko Leta y'u Burundi itemewe, iy'u Rwanda ikaba yemera iy'u Burundi, icyo gihe mba ashyigikiye ibyabera hanura. Rero niyo mpamvu Abel ubundi avuga ko Leta y'u Burundi itemewe cyane. Woye ibiganiro birahari mu uzabirebe, wirebe ku rugendo TV no kugihe, hari ikiganiro cye nabonye kiri kugihe, aho yashinjwaga ngo inzaratsi n'ibiki byose kugihe TV ikindi kiriho. Rero urumva Imana yaravuze ngo igitabo cy'imigani 8:17, Imana yaravuze ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona. Imana riri kunda abayikunda. Rero u Rwanda n'u Burundi ni inshuti, ni abavandimwe, turavukana, ntacyo dupfa. Urumva twebwe ntabwo tujya muri politiki, turi abakozi b'Imana. Politiki zabo, politiki z'abategetsi twe ntituba tuguhe kuzinjamo, twe twinjira tuvuga ngo Mana dufashe, twongere twiyambukire tujye kwibwiriza ubutumwa i Bujumbura, dufashe, fasha Abarundi bambuke baze i Kigali bashore imyaka yabo, fasha Abanyarwanda bambuke bashore imyaka yabo bagenderanira, abo muri Muyinga za Giteranyi bambuke bajye muri Ngoma na za Kirehe, abo mu Busoni, abo mu Bugabira bambuke baze mu Bugesera, bajye muri za Nyanza n'ahandi, abo ku Kanyaruha kurya za Kabaro n'ahandi za Ngozi bambuke baze mu Rwanda, abo mu Rwanda bambuke bagende, twongere tugenderanire. Twe nibyo twifuza. Bivuga ngo imbarutso yabaye umubano w'u Rwanda n'u Burundi hagati yanjye na Beri, nicyo cyabiteye. Kuko niyo mpamvu navuze ngo sinemere ubuhanuzi bwiwe, kuko navuze ko ibyo yahanuye kera, kuko urumva buriya vuga numve irutakora ndebe irutavuga numve. Rero urumva kora ndebe ntayo nabonye. Ntegereje ko bisohora hehe? Nategereje ko bisohora ndahebe. Ibyo ngibyo rero kenshi babyita ngo ibyo ngibyo bituma ni ugushyushya imitwe y'abantu. Rero
abamwemera bakomeze bamwemere bagushyigikire mu byiwe abashyigikira nanjye urumva ibyo arimo bikwiye gushyigikirwa noneho niba utabyemera oya gye ntabwo nabishyigikira n'abashyigikira ntibakwiye gushyigikira ibyabere uko arusabye ngo bamushyigikire ubwo nene nibaje urumva hari abenshi nabonye bamuhaye commentaire zimushimira ni bamwe nawe urumva abameze nka beri barahari kuko nanjye mfite abanshimira ese pastor nibe mwarimu ufite ibyo mutemeranya utamwemera kuki byabaye ngoma ko mwicara mu kiganiro kandi mubizi ko byo bintu noneho mudashobora kuzabyemera naho narimo oya sinubwa mbere twari tutemeranyijwe kuko ari n'igihe twigeze gukorana tutabyemerana ikibazo nuko ari ku kiganiro gisa nkaho cyarangiye reka mvuge mu mahane cyarangiye nabi kuko nta kuba abantu batemeranya ntibivuga ko ikiganiro kirangiye nabi ariko byarangiye reka mvuge ngo byarangijwe mu mahane kuko Serene byageze n'igihe Serene akaba bati ngiye ikiganiro nkivuyemo urumva nawe Serene nawe kubaza kwiwe byaramugoye urumva mu yandi magambo bahaga umwanya bera akavuga oroho kugira ngo bavuge bati iminota itanu ahatuveyo iminota itanu ahatuveyo none icyo gihe abere yakomeza kuvuga ntanye nkahita nihijambo kuko urumva abanyamakuru bari bangahe niba batavuze bati reka twumve uyu duhita tuva kuri uyu tujye kuri uyu urumva nabo baragiye babiyongiyo bakomeza kumva icyo abera avuga wagira ngo yararimwe arababwiriza ibyo rero nibyo byatumye mvuga nta reka da nayo reka mvuge ijambo ngira icyo mvuga rero mu yandi magambo nta mutima mubi nari mbifitemo kutemeranwa ntabwo bivuze ko abantu barwana ariko urumva kuko sije wa mbere wagiranye ikiganiro na beri tutemeranwa na potere yongo bakoranye ikiganiro bavamo byenda kuba nka kuriya byagenze kuri jyewe hari n'undi witwa Rwema Ninzi Revera Rwema Pastor Rwema Ninzi wo bita Revera Rwema sinzi niba umuzi nawe nuko byagenze urumva rero urumva mu yandi magambo nuko murekira imyemerere yiwe buri umuntu wese agira ibyo yemera kandi bikagira naho bizamugeza ariko gye imyemerere yose yo nemera none se pastor mubona mudakwiye gusaba imbabazi ababonye cya kiganiro ko babyakire mu buryo butari bwiza nk'abakozi b'Imana nyine urumva iyo abantu batemeranwa we yaravuze ngo dufite Imana ebyiri kandi koko yaranabyivugiye mu kiganiro kandi Imana ebyiri rero mu yandi magambo urumva ko yarafite Imana yiwe kuko jyewe Imana yanjye yemera ko ubutegetsi bwose buturuka ku Mana ariko bakavuga ngo Imana yaramubwiye ngo mpaka ngo ibyahanuye nibyo ngo nibyo agihagazeho urumva rero ntabwo twakemeranwa kandi ubutumwa bwiza Pawulo yaranditse mu Bakorinto bakabiri aravuga ngo hari imana y'ikigihe imana y'ikigihe rero ntabwo ari imana rurema kuko imana yabwiye Mose irambwira ngo nitwa Mose yabajije Uwiteka ngo none se zagenda mbwira Farawo ngo iki nzambwira ko ari indurumye ati nitwa Uwiteka waremye ijuru nitwa ndiho nahozeho nzahora iteka ryose imana yasogokuruza Aburahamu na Isaka na Yakobo ndiho nahozeho nzahora iteka ryose iyo ndiho rero yahoze izahora iteka ryose niyo jyewe nemera ni nayo nemera nayo muri iki cyanditswe Pawulo yanditse cy'ubutegetsi bwose buturuka ku Mana tugandukire abatuyobora kuko tugomba kugandukira abatuyobora nuvuga ngo niyo mpamvu rero abarundi bagandukira ubutegetsi bwabo abanyarwanda tugandukira ubutegetsi bwacu bw'u Rwanda kuko ngo nta mutwara utwarira inkota ubusa ijambo niko ryatubwiye nta mutwara utwarira inkota ubusa ibyo tuvuga byose rero tugomba kuba tumenya ngo umutware wese bibiliya yatubwiye ngo ni umugaragu w'Imana nuvuga ngo Imana buriya niyishyiraho niba yamushyizeho n'ibigomba no kuzamukuraho nabo baba bizi kuko buriya nta muntu yawe ariko uramutse ushyizeho umukozi umuntu akamuhanurira ngo mbonye uva ku buyobozi bw'isezerano TV n'ubundi azi ko azabuvaho none se n'ubundi siyiwe isezerano ni ya Evodi Evodi niyo urumva isezerano TV ni ya Evodi rero niba ushyizeho umukozi ugomba kuza gukorana na Evodi ukamushinga department runaka umuhanuzi akamubwira ati mbonye uva ku isezerano TV n'ubundi azayivaho siyiwe rero nibwo buhanuzi rero nibyo gemba mbwira abantu umuntu akavuga ati mbonye uva ku kazi azakavaho n'ubundi akazi gasinya kontara kandi kontara igira igihe niyitwe indeterimine ivuga ngo hari igihe kigera nuvuga ngo kontara itagira igihe runaka ariko hari igihe kigera ya kontara igaseswa rero ubuhanuzi buvuga ngo mbonye uva ku kazi kukavaho n'ubundi abazakavaho nibyo nari nkubaje nti ababonye icyakiganiro bakavuga ko bitari bikwiye ko nk'abakozi b'Imana murangizanye kuriya
nubwo muvuga ko abari bavuga ko imana zanyu tari zimwe ese ni imana zaba tari zimwe ni ngombwa ko abitwa abitira abakozi b'imana bakuye gusoza ikigano kuri ntago bakuye mukuye gusaba imbabazi uri arereka nkubira ijambo rimwe wabonye ko watwiciranyije na Sarungo mu kiganiro Sarungo turicarana Sarungo twiciranye afite imyemerere yiwe nange nari mfite imyemerere yanjye ariko biragatsirwa ku muntu aza ngo dufite imyemerere imwe ariko ntituyihuriremo iho aho rero niho shaka kugira abantu ngo nta mpamvu giye kongera kwicarana na Beri kubera yuko imyemerere yanjye ni yaberi ntabwo duhuje ntabwo duhuje ntabwo ari imwe niba nzi ko pastor agomba kwitwa pastor yasezeranye n'umugore yagiye mu itoro yagiye muri leta iyo aza kuvuga ati nabaye pastor mbana n'umugore urumva nabaye pastor nyuma yuko ntandukanye n'umugore ariko we yabanye nawe umugore avuga ko bahuriye mu mujyi urumva abana nawe kandi nawe arabyemerera rero urumva yewe niyo mpamvu sinshaka kujya mu buzima bwiwe ntabwo nshaka kubwinjiramo na gatoya ariko yewe ndi ku myemerere yanjye ni yabiri ntabwo ihuye pastor ko wagiye mu kiganiro ubizi kutamwemera n'uyu munsi kabuvuga ngo ntago ushobora kuzongera kwicana nawe mu kiganiro bivuga ko rero ko wari wibeshye kwicana nawe mu kiganiro yewe uyu munsi none umuntu ashobora kuba ari uyisura nti isura y'umubiri ntihinduka ariko ibitekerezo birahinduka rero urumva kuba yarazi ko twicaranye ubwa kabiri kandi ubwa mbere azi ko twatandukanye tutemeranwa n'ubundi mu kiganiro ku bw'ubuhanuzi bwe bw'i Burundi icyo kiganiro cyari kibaye ubwa kabiri n'ubundi turi muri debat y'ubuhanuzi bw'u Burundi butasohoye yarangiza akemera ko twicarana nawe yarazi yuko n'ubundi ibyo tugiye kujyamo ari ibyo kuko urumva niba tutaremeranwaga na mbere niba hari icyo tutemeranwe turi muri iyo debat yagomba kumenya ko n'ubundi iyo debat ari igiye kugaruka ubwo rero urumva icyatuma tuticarana n'ubundi na Beri nuko n'ubundi cyo nahagazeho nicyo gihagazeho mugiye mpagaze ku butegetsi bwose butangwa n'Imana hari ibindi bintu byavuzwe muri kera kiganiro nari ndimo ndeba ku bagikoze bamwe ndeba kuri titre yanditse ngo ubusambanyi n'ubujura bwabo babyishyiriye hanze ntago byo ari ikibazo kuba ubusambanyi bwavuga ku bakozi b'Imana aho byaturutse ku busambanyi nyine urumva beri yarasambanye urabyumva neza navuze ko yarashatse umugore ko yarashatse umugore badasezeranye yitwa yaramushatse amubwira ko yitwa Revera Pasteur bakabana bakabyara n'abana bakibana muri ubwo buryo byitwa ubusambanyi urabyumva neza hanyuma arangije avuga ati nanje hari umukozi kera yambwiye ko Pastor Claude yari umukozi yari umuntu w'umukire cyane afite amamodoka menshi cyane ashobora kuba yaragushijwe n'ubusambanyi ariko ntabwo yamugaragaje igihe ngaragaza umugore we nyine urumva iyo umuntu utemera ibye yarumvise kuba narumvise rero ntabwo ni nabonye ariko gihe narabonye rero urumva naho byahereye nta handi handi nta bindi bindi rwose mu by'ukuri kuko yewe nashatse byemewe nari narashatse byemewe n'amategeko haba mu nzu y'Imana haba muri leta ntandukana byemewe n'amategeko kivuruse n'ubu hano muri telefone irimo yicayemo icyo bitirangiza rubanza irangiza rubanza ry'urukiko ririmo hano ibyo rero ntawanga kuvugwa wanze kuvugwa yaheze mu nda mwa nyina gusa Imana yo ireba iri mu ijuru yo imenya ibyo tuvuga kandi niyo ishobora gucubaza kuko umuntu ashobora kugira undi mabazi yebaba we haberi byavuga niko kuri uvuga ko ari byo kuri ibitekerezo bye ni nk'ibyaberi urumva rero jyewe sinshaka ko abantu bashima ibitekerezo byanjye ahubwo nibarebe akanwa kanjye karavuga iki ese akanwa kanjye kavuze iki kuko akanwa kanjye mfite ibitekerezo byanjye nuri burayi uri muri Canada afite ibitekerezo bye muri Amerika afite ibitekerezo bye uri Burundi afite ibyiwe abo mu Rwanda bafite ibyabo hirya no hino ku isi yose ibite ubuko ntekereza si kutekereza urumva nuko uri murambaza si ko ngusubiza hafa rero urumva buri muntu wese ni ugomba kwihitiramo akavuga atari ko ibi ni ukuri cyangwa ibisukuri nange reka mbaza aba bantu bagiye kudukurikirana ku Isezerano TV ese biremeye ko pasteri yinjira umugore bakabana yitwa kari pasteri ashaka cyangwa ashaka umugore bakabana batasezeranye icyo ni kibazo nange mbajije
ubwo nanjye ababizi baraza kunsubiza bazasubiza Pastor no wenda turimo tugana ku musozo nubuhe butumwa no wagenera abere uyu mwanya ubutumwa nagenera abere nshobora kutemeranwa nawe mu bitekerezo byanjye ariko ntamwanga kuko ibitekerezo no gukunda ni ibintu bitandukanye kuko uyu munsi wa none Evodi ni urugero ntanze ariko ni urugero ababyumva batagira ngo niko kuri Evodi ushobora kuba uri mu muryango wa RPF wa FPR madamu wawe akaba mu mutwe wa politike wa PYL cyangwa se PST wowe harahubarizwa na madamu harahabarizwa imyumvire yanyu irahabanye urumva muri politike z'ibitekerezo mu baturage ariko noneho mu rugo ni madamu ni bwana agomba kubahiriza kuzuza inshingano z'urugo nawe ugomba kuzuza inshingano z'urugo abiri rero ni umuntu umwana w'Imana arebe abiri yaremwe n'Imana nanjye naremwe n'Imana rero mu bitekereza yiwe niyo tutumvikanaho ariko kubijyanye atewe na mutabara ntewe ngira ngo yantabara abishatse rero ntago mwanga ariko ibitekerezo n'ibyo tudahuje ndashaka kumugira inama kuri ibyo bitekerezo uvuga budahuje kuko cyane ko wakomeje no kubitsimbura kuko n'uyu munsi ibintu arimo avuga ari ikibazo kuri wowe cyangwa se wenda nubwo uterekana ko ari wowe ahubwo ko ari ikibazo ku gihugu urumva gira ari inama aramutse yumva neza ari inama aramutse yumva neza by'ukuri inama namugira nuko yasubira kuri social media akavuga ati byo nahanuye ku Burundi rero nabatekereje nsanga sibyo shobora kuba nararose muri kwa kurota kwanje ugasanga ibyo narose ko ari byo ugasanga sibyo bibaye bitewe nuko umuntu yirwa te bitewe nuko nabana nabitekereje bigatuma mbirota ndasaba Burundi imbabazi n'abanyarwanda bose n'isi yose imbabazi bakiriye ubwo buhanuzi bwanje kahubwa ari kuri kandi ukuri kandi nuko uri nkubwije ukuri aho yaba baye umwana mwiza ababaye umukozi w'Imana erega ikosa si ugukora icyaha ahubwo kuguma mu cyaha ari ryo kosa nuvuga ngo iyo utarakora ikintu ntushobora kumenya kugitinya ariko iyo wagikoze ukabona ko ari ikibazo kuri wowe ubutaha ntiwongera kugisubiramo rero ibyo ngibyo aramutse abikoze ko naramubwiye nti Imana yatumye Yesaya ngo ajye kubwira Hezekiya ajye guhanurira Hezekiya agezeyo aramubwira ngo iyeze witunganye kuko ugiye gupfa ageze imbere arimo arataha Imana iravuga ngo subira kwa Hezekiya umubwire yuko atagipfuye mwongere imyaka 15 yo kubaho aravuga ngo none je w'Imana yantumye ngo nongere ngo mvuguruze ibyo nahanuye no mu kigano bikurikirana waza kubyumva niko yambwiye nuvuga ngo we Imana ntiramwemeza ko avugurura yivuguruza ku buhanuzi bwe yahanuye rero ariko urumva Yesaya yari n'umuhanuzi nyakuri ngo yaragiye no guhanura yatumwe n'Imana nyakuri arongera subira inyuma Imana yamubwiye ngo subirayo umubwire ko atagipfuye mwongere imyaka 15 yo kubaho ikindi wenda tugarutse tuvuze aho ngaho bivuga ngo hari gero ushobora guhanura ibintu ntibisohore atari uko byari biriho ahubwo hari uko habayeho impinduka cyane rwose ushobora guhanura ibintu ntibisohore atari uko byabahanuzi bwari ukuri ariko habayemo impinduka ntimuga nuvuga ngo mu yandi magambo nko kwa Hezekiya impinduka yahabaye Yesaya yagiye guhanura ari mukuri ageze kwa Hezekiya aravuga ngo iyeze witunganye kuko ugiye gutanga Hezekiya yibutse Hezekiya arasenga yibutse Imana ibyo yakoze yibutse Imana imirimo myiza mbwire rero abantu bose imirimo myiza irakora imirimo myiza Imana yibukiraho Imana irareba iravuga ati ariko hari n'abandi bandi bakeneye kongera kubaho muri imyaka 15 mwongeye kuko Hezekiya yibukije ibyo yakoze byiza rero mbwire n'abantu badukurikirana ku ISEZERANO TV bajye bakora imirimo myiza irafasha mbese Imana n'abantu bazakwibukira kuki mu gihe uzaba uri mu kaga ese bazakwibukira mu bintu bitandukanye wakoze bitari byiza cyangwa bazakwibukira ku byiza gukora ni byiza kora ibyiza ugifite uburyo kuko Bibiliya itwereka ko muri Luka 22 Bibiliya itubwira n'abagore bafashaga Yesu mu murimo w'Imana bakazana ibyo kurya bagatanga Imana itwereka uburyo Mariya yararwaye abadayimoni barindwi ageze kwa Simoni asanga Yesu ari kwa Simoni muri ako kanya ngo hageze Mariya yanyuze mu isoko agura amavuta y'igiciro cyinshi ahumura neza aragenda yasiga ku birenge bya Yesu
afata n'umusatsi wawuhanaguza ku birenge bya Yesu. Muri ako kanya Yesu aramubwira ngo Maria Maria, warurwaye warufite abadayimoni barindwi, none bose bakushizemo, genda amahoro, ntuzongera kugira ikibazo ukundi cy'abadayimoni. Simoni ararakara ko Yesu aravuga ariko uyu mutipe witwa Yesu, ko tuzi ko ari umuhanuzi nyakuri, twari tuzi ko ari umuhanuzi, kuki atamenye ko iri yari indaya? Abantu rero bari hanze bashinzwe guca imanza, bashinzwe guca imanza, batazi yuko umuntu yamaze haraho umuntu agenda agaherana n'Imana akavugana n'Imana. Uburiye nibi mvuga jyewe mba mfite impamvu mbivuga biturutse ku Mana. Rero ibintu byose, kuko nta buhanuzi na bumwe, ubuhanuzi bwose bwiza buturuka ku Mana. Ubuhanuzi rero budaturuka ku Mana ni irari ry'umuntu ku giti kiwe, ni ibyifuzo by'umuntu. Hari ibyifuzo by'umuntu byitwa ubuhanuzi, hari n'ubuhanuzi nyirizina buturuka ku Mana, hari n'indoto nyirizina zituruka ku Mana. Imana ishobora kugusanga mu nzozi uryamye ukarota kandi bikabaho. Hari n'inzozi rero z'imiruho, inzozi z'imiruho umuntu akarota inzozi ariko zikaba ari imiruho gusa. Nuvuga ngo ibyo wiriwemo, wabonye abantu barwana, urose ubona abantu barwana bagukubita, ni inzozi wiriwemo, watinye, watinye abantu barimo bararwana, izo ni inzozi z'imiruho. Rero mbwira abantu ngo ngaruka kuri mwene data beri, nicyo ngicyo numva namubwira. Buriya ibintu byose tugandukire abadutegeka, tugandukire ubuyobozi, tugandukire abatware, kuko ngo ari abagaragu b'Imana, niko Bibiliya yavuze, kandi nta mutware utwara inkota ubusa. Ibyo byose rero numva ari ibyo ngibyo navuga, kandi no kugira urugo ruhamye rwubakiye ku Mana, rwemewe n'Imana n'igihugu, nabyo ni byiza kurushaho, niyo nama namugira. Kuko urabona nk'umuntu kwitwa Revera nka Serene, urabona yajyanye mituweli mu rugo rwa Revera Pasiteri, mituweli z'ibihumbi cumi na mituweli z'abantu icyenda, ubwo ni ibihumbi 2027. Urabyumva neza, afazari buriya bakagombye kuba barasanze iyo Revera Pasiteri na madamu n'abana. Icyo gihe bakavuga bati tuje gusura umukozi w'Imana na madamu. Ibyo rero nibyo nabyo abantu baba bagomba kureba, ariko kamika umuntu uri umutima wiwe. Pastor, wenda tugana ku musozo, hari umuntu ushaka kuba kwibaza ubundi kuki ushishikazwa n'ubuhanuzi bw'i Burundi, bikureba hiki? Umuntu ashaka kubyibaza. Ntabwo njye nshishikajwe n'ubuhanuzi bw'i Burundi, nshishikajwe n'ijambo umuntu aba yaravuze. Urabyumva neza, ijambo umuntu aba yaravuze. Nk'ubu navuze ngo nadivorosheje, ndamutse ntaradivorosheje wambuze uti kuki utadivorosheje? Urabyumvise neza? Rero urumva sinshishikajwe n'ubuhanuzi bw'i Burundi, ahubwo nshishikajwe n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Muzabamenyera ku mbuto zabo bera. Ibyo nibyo binshishikaje, kuko i Burundi ntabwo ntuye, i Burundi ntuye mu Rwanda, ariko ntabwo nabona ibyo mu Mana bipfa, sinabona umurimo w'Imana urimo urapfa, bawangiza bawukandagiramo ngo mbone amazi abantu bayatoba yari meza, abantu bayanywa babuza abandi kunywa ayo mazi, ngo nindagiza vuge ngo ya ngo komeza utobanga ayo mazi, ntabwo byakunda. Ni ubwami bw'Imana, kuko iyo tubwiriza kuri YouTube turimo turabwiriza Abarundi n'Abanyarwanda n'isi yose muri rusange yumva Ikinyarwanda. Ntabwo nshishikajwe n'ubuhanuzi bw'i Burundi jyewe, ntabwo nicaye i Burundi, nicaye mu Rwanda, ndi Umunyarwanda. So kandi urumva no mu mibano, no muri ya mibanire myiza y'Abanyarwanda n'Abarundi, nayo twifuza kugeramo, nabyo ni byiza ko twifuriza ibyiza, kuko iyo wifurije ibyiza mugenzi wawe nawe gucya bikugeraho. Rero urumva tugomba no gushimangira n'uyu mubano mwiza nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda arimo arashyikiriza u Burundi, kugira ngo tubane mu buryo. Erega nanjye ndababaye, jye simfite inshuti mu Burundi, nanjye mfite umuryango, mfite amatorero, mfite amacaci, mfite abapastori b'inshuti zanjye, najyaga njya kubwirizayo. Urumva ariko ubuse nanyurahe? Urumva rero ibyo byose twese tugomba gukora umurimo. Ntabwo dukorera Abanyarwanda, ntidukorera Abarundi, ntidukorera Abagande, ntidukorera Abatanzania, ahubwo turakorera ubwami bw'Imana no kubaka ingoma ya Kristo itazahanguka. Nicyo nta kindi. Reka tugushimire ko wemeye kuza mu kiganiro cyacu kugira ngo dusobanure ibyari byavuzwe. Twizere ko kandi n'ubutaha nitugutumira uzitabira, kuko we ntekereza ko ntabwo uri umushyitsi, uri umusanga. Ya, ni ukuri ndi umusangwa. Ahubwo Evodi, icyo basaba nk'abanyamakuru, mujye mupininga, mujye mukora kontenti y'ibintu umuntu yavuze. Namwe mutwika murashaka gukira cyane, ariko mukibagirwa yuko abo mukorana nabo aribo batuma mugera kure. Kuko niba mvuze views ngo PS yanjye, ubu PS yanjye ijambo PS riraguha views nyinshi, ariko ibuka ko ejo uzanyiraho izindi views. Ibyo bintu rero singiye muri byinshi, tekinike ni uko tubikosora. Imana iguhe umugisha.
hanyuma dufite na channel yitwa Umusamariya Mwiza TV abantu bageho bakore subscribe bakanda kazogera bakore like nukanda subscribe uratute stamp urabubanye natwe dusabe umuyobozi w'Isezerano TV adupiningire Imana ibahe umugisha telefone yange wambona ukeneye kugira ibyumba za dusengane mu bujyana mu butandukanye ushobora kuma igitekerezo ukambwira tubutaha Pastor Claude uzabigenze gutya uyu munsi byagenze neza ejo bundi byagenze nabi ubutaha uzajya ubikomeza muri uyu murongo cyangwa uzabikosora ubutaha uzabigenze gutya nabyo ni byiza kuruta gutukana gutukana ntabwo ari byiza urumva rero uyu munsi uko bukeye umunyarwanda byaye umwana mwita bucya bucyana yandi rero abo bose reka tubashimire Imana ibahe umugisha telefone ni 0782 5 1597 7 0782 5 1597 7 kuba ari hanze murakora prisi 250 ngira ngo muzi uko mubikurikiranya yavuze twatangiye tudaseze dushoze dusenga Uwiteka Mwami Imana Mana ya Abrahamu na Isaka na Isiraheli turagushimye uri mwiza urerwa kiranuka ubere maso bagutegereje izina ryawe ni ya shirwa hejuru urabyihimbazwe kubwo imirimo myiza wakoze ibyo wakoze nibyo wakoze nibyo uzakora byose namashimwe ngwino uganze kandi utegeke dusabiye umugisha abanyarwanda bose badukurikirana dusabiye umugisha igihugu cy'u Burundi dusabiye umugisha Ubugande dusabiye umugisha Tanzania, Kenya, East Africa yose muri rusange aho tubarizwa muri uyu mugabane wa East Africa bose tubasabiye umugisha n'abaturanyi ba Kongo turabasengeye ubaho umugisha wagurimbago wagurimbago ibyo bihugu byose wagurimbago muri Afrika yose wagurimbago mu isi yose n'iki cyorezo cya COVID-19 nacyo reka data twese mwami Imana ucyeyure rwose ugikureho kugira ngo ubwoko bwawe bwongere bugendiranire abantu bongere bakora ibitera n'insengero zongere zikinguke inzu zawe zikinguke abantu bongere bakuramye baguhimba aze kukuri imana ishoboye byose ganza utegeke mu mirimo n'ibitangaza ukora tuzi ukuri imana yumva uri imana yumva ntabwo uri se kamana nturi nyiramana nturi zabaho imana ahubwo uri imana ishobora byose ngwino rero ukora ibimenyetso n'ibitangaza tubirebesha amaso kandi mwami imana senge buri muntu wese ukurikiranye Isezerano TV umugire neza Isezerano TV usange uyu murwayi ahari mu bitaro umugire neza umuntu wese uri muri gereza abakoze ibyaha bahe kwicunuza kwihana kugira ngo bababarirwe nawe kandi data twese ababuze akazi ubaha akazi abashonji ubagaburire buri muntu wese abafite amadeni ubishyura amadeni ganza utegeke ibimenyetso n'ibitangaza bikomeze gukoreka sabiye uyu wese wizerana nanjye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena Imana ibahe umugisha mwese mu izina rya Yesu amena